Mwaramutse nanone, igitondo cyiza bakunzi b'Intimba ya La Vie, twagarutse muri wa mwanya mwiza, umwanya dukunda turi benshi, hahandi tuje kuganira ku Ntimba ya La Vie. Wowe rero wamaze gukora kuri subscribe, tera agatebe twiganirire. Uyu munsi ni umuriro di, uyu munsi ni umuriro, abantu bose bahindutse, Biyayu yahindutse, kwa minisitiri byahindutse, Aline nawe bamaze kumushyiramo politike zo guhinduka, ari kugenda yumva ko ahari atari ho agomba kuba ari, agomba gushaka ahandi aba ari. Mwokabyara mwe, uyu munsi ntimucikwe, ikiganiro kiri aha ni uburyohe gusa. Wibuke gukora share de, kora share tuganire tuziranye, comment na subscribe byawe ni iby'agatangaza kuri njyewe nawe. Kandi ikindi cy'ingenzi ugomba kumenyera hano kuri Win Entertainer ni uko wumva ikiganiro kuva gitangiye kugeza gisoje. Iyo ikiganiro gisoje uba ufite ibyo ukuyemo n'ibyo uri buze kumenya unareba noneho. Biyayu murabizi ko umunsi w'ejo yari yazanye Sheridi mu rugo, yaje yatebeje ngo ubwo yahinduye na cya kideyi cye. Ariko si iki kideyi, ni ukuri iyi myenda bayimurekere. Mu gihe Biyayu yinjiraga rero, ntimuze gucika n'ibyabaye na chéri we. Ntabwo mufite amatsiko yo kumenya chéri we se? Ese ubundi uyu muchéri ni uwa nyawe cyangwa ni uwo guteka imitwe kugira ngo Biyayu agume mu mujyi atabeshye Ravi ko adafite impamvu yo kuguma mu mujyi? Ntucikwe, ni hano bibera. Claudine mu kubwiza ukuri Aline na Manzi asigaye yongeramo ibindi. Ntuze gucikwa rero n'imyanzuro Claudine yatumye Aline afata. Aline yafashe imyanzuro itoroshye, ariko aravuga ati: "Mbere yo gufata imyanzuro ngomba kubona uwo mutindikazi musigaye mwamamaza ngo asigaye ameze ate? Ese ntamubona biragenda bite?" He, ni ibintu bitoroheye Aline ubwo ari buze kumubona. Kandi Ravi nawe mwibuke ko dusize aho yicaye avuga ati: "Nikumburiye Shema, reka njye kwirebera Shema." Amakuru meza rero nako reka mbanze babwire incamake z'ejo. Kwa minisitiri murabizi neza ko ho nta mahoro ahari, ariko amahoro yabonetse. Umunsi w'ejo twasize Manzi agiye kumuzana. Hey, ngaho tekereza ubwo mama Shema ariwe wageze mu rugo agasanga hari Aline, hari Ravi, hari Shema, Ganza, Manzi na Claudine, kuko na Shema na Ravi barahamusanga. Hey, ntega amatwi ndaje nkubwira. Ngaho tera agatebe rero ukore kuri subscribe, wibuke gusiga comment yawe uri uko ubyumva di. Murabizi neza ko umunsi wo kuganira ku macomment yanyu wegereje. Ntucikwe, reka twanzikire ahangaha. Reka n'abatindiye duhere kuri Manzi ubwo yari agiye kwa minisitiri agiye kuzana mama Shema. Byari ibintu bitoroshye kubona mama Shema avuye mu rugo atababwiye, bose barasigara barebana bavuga ati: "Kagiye se noneho bigenda bite?" Murabizi ko umunsi w'ejo bundi minisitiri yatoye bikamucika, maze kugezamo kave akavuga ko akunda mama Shema. Kumubona yongeye agiye rero nabyo byamubereye igikomere, aho uyu mugabo yabuze uruhande ahagararamo. Yafashe mama Shema abonye agiye nabwo kugenda ashaka kumwangira, kandi ariwe wirirwaga amwirukana. Aramubwira ati: "Naje ntavuze, ngomba no kugenda ntavuze, kuko ntawe nakura uruhushya muri mwebwe mwese. Murabizi ko ibyo mwicayemo ari ibyanjye. Umunsi n'umwe nzaza nje kubyiha kandi mbijyana." Minisitiri akurikira Manzi abwira Manzi ati: "Ujye umbwira uko ameze." Naho Manzi ati: "Njyewe ntabwo ndi intumwa yawe. Mama nanyemerera ko mbivuga nzajya mbikubwira." Ati: "Ariko uburenganzira bw'ibyo nkora byose mbwaka mama, kuko uyu niwe mama wanjye. Mu gihe wamuteshaga umutwe nari mpari, ariko ntabwo wigeze uhaba igihe cyose." Manzi ni umunyabwenge murabizi, mu magambo makeya nyine baramusubije, minisitiri nawe yumva ko ahubutse kubwira umwana ibyo atakabaye avuga. Ese ukuntu yamwahahanaga amujugunya, umugore we amukubita, aka kanya agiye nibwo yumvishwa yari afite umumaro? Irungu riratangiye mu rugo da. Aline ntawe uhari, mama Shema ntawe uhari, hasigayemo Anje. Kandi Anje nawe murabizi umwanya munini aba yibereye na Toni. Toni nizere ko mumwibuka, ni umusekirite wa se, bodyguard ya se. Urabizi ko bari mu rukundo rugurumana. Uyu munsi rero ntuze gucikwa ukuntu uru rugo rugiye gusigaramo intambara noneho. Umugore wa minisitiri yabonye ukuntu minisitiri yitwaye mu mashema agiye. Ngaho ibaze naza no kumenya ko n'umukobwa we akundana n'umusekirite. Yewe, uru rugo rurimo umuriro pe! Shema we ntago azi surprise bamufitiye, ntago azi ibimufitiye umumaro Manzi yagiye gukora, ariko araza kubimenya. Mu gihe rero Manzi yari ari mu nzira aza mu rugo, Ganza yari ari kuganira na Aline, amubwira ati: "Rero banza kumenya umwanya urimo, umenye igihe cyabyo, umenye igihe wakabaye ukorera ibi, wumve neza ko ugomba guhinduka, ukakira ko Shema atakiri uwawe, ushaka undi mukunzi, kandi umukunzi ugukwiye, ugukunda, nawe uzakunda, nibyo bizakorohera." Aline na trauma nyinshi, muramuzi neza ko iyo atangiye kuvuga kuri Shema ugira ngo yafashwe na depression, ntabwo yabishobora pe. Nimbanza nabona n'undi mukunzi azajya amukubita kugira ngo yitware nka Shema. Ariko yaje kubitekerezaho ari wenyine mu mutima, akajya yibwira ati: "Nyamara ngomba kureka ibitari ibyanjye bikagenda, nkakira ibyanjye bikaza, cyane ko mba numva nta mutima mubi mbifitemo." Iyi nkuru y'uyu munsi rero, inkuru y'uyu munsi niyo kwa Ravi, muri rwa rugo rwiberamo théâtre, urugo rwa Biyayu yazanyemo Chéri. Abantu mufite amatsiko yo kumenya chéri wa Biyayu, hejuru cyane. Biyayu bamwambitse neza, ariko koko ese mubizi neza ko uyu mukobwa yabikunze? Nyamara mu kuhagera umukobwa yaje yishimye, ariko ntabwo yishimiye uko Biyayu yahindutse. Bivuze ko uyu mukobwa adakunze ibintu, ahubwo yakunze Biyayu wa nyawe. Mu by'ukuri, bantu mukunda mufite icyo mugendeyeho, ukumva ko ukunze umuntu ukavuga ni muremure, ni mwiza, afite amafaranga, afite ibiceri, umva muhindure imico n'imyifatire, mwigire kuri Biyayu n'uyu mukunzi we bakundanye badafite ikintu na kimwe bariho, ntacyo bariho. Biyayu nyine yambaza ikabutura ye ikideyi nk'uko mubizi, mwabibonye ngo yari yahinduye style, aratebeza muri ya kabutura ye, ngo ubwo yahinduye style aje kwakira chéri. Ese mama, uyu muchéri muratekereza ari nde? Abantu mufite amatsiko rero, ntucikwe, kora kuri subscribe, ubundi uhange amaso intimba ya Ravi, urebe ukuntu umukobwa ari umunyabwenge. Umukobwa we yazi ubwenge pe, ni intiti na cyane ko nyine anamuruta. Urumva ko bamaze guca akenge, shesha akanguhe, siko babavuga. Uwiteka bampera umugisha rero, ndabakunda cyane.